dukurikirane imihango yo gufungura ku mugaragaro iyi paruwasi nshya ya Nyabirasi. Nk'uko rero igitabo cy'amategeko ya Kiliziya kibiteganya mu ngingo yayo ya 515, kugira ngo paruwasi ibeho, kugira ngo ishingwe, hagomba kuba hari impamvu zifatika zigamije gufasha umuryango w'Imana. Episkopi rero niwe ubona ko bikwiye kandi agatanga n'ubwo burenganzira, akaba ari nawe ufungura ku mugaragaro paruwasi nshya, akayigenera imbibi, akayigenera ndetse n'abasaseridoti. Si ibyo gusa kandi, kuko hari urwandiko atangariza imbaga y'abasaseridoti ndetse n'abakristu rufungura ku mugaragaro iyo paruwasi. Nibyo tugiye gukurikirana rero muri uyu mwanya. Namara kudusomera urwo rwandiko, araza kutwereka n'abasaseridoti, wenda mwarabumvise babavuga, abandi bamwe mwarababonye, ariko arabatwereka ku mugaragaro. Ibyo nibirangira, padiri mukuru wahawe inshingano zo kuyobora iyi paruwasi ya Nyabirasi, hari ibyo agomba guhamya, hari ibyo agomba gukora, araza kubatangariza indangakwemera, araza guhamya ukwemera asanzwe agufite, ariko araza no guhamya ukwemera imbere yanyu, imbere y'ikoraniro ry'abasaseridoti n'abakristu ndetse n'umwepiskopi, kugira ngo bibe ikimenyetso ko ibyo azigisha azabyigisha mu kwemera kwa Kiliziya Gatolika. Ibyo nabyo bigenwa n'igitabo cy'amategeko ya Kiliziya mu ngingo ya 836 ku gika cya gatandatu. Ibyo kandi biraza gukurikirwa n'undi muhango wo kurahirira kuzatunganya umurimo wa Kiliziya mu budahemuka, yigisha ijambo ry'Imana ashize amanga, aharanira kuba umubyeyi wa bose, cyane cyane afasha abakene n'abaciye bugufi, yunga abantu n'Imana nk'uko araza kubigaragaza no kubivuga, kandi ibyo ngibyo akabikora ashyize ibiganza bye ku byanditswe bitagatifu kuri Bibiliya. Paruwasi rero igomba kugira ibirango, namara kurahirira kuzatunganya uwo murimo mu budahemuka, hari ibimenyetso araza guhabwa n'umwepiskopi. Muze kubitega amatwi rero nabyo, kandi mukurikirane uwo muhango ukuri buze gukorwa. Ndagira ngo rero nsaba umwepiskopi adutangirize iyi mihango yo gufungura paruwasi ku mugaragaro. Yewe anakreti mwumva neza mwepiskopi wa diyosezi gatolika ya Nyundo, tumaze kubona ko bikwiye kongera umubare wa za paruwasi mu rwego gukomeza guha imbaraga gahunda y'ikenurabushyo ryegereye abakristu pastoral de proximité, dushingiye ku cyifuzo abakristu bagaragaje, dushingiye ku bubasha twahawe mu ngingo ya 519 y'igitabo cy'amategeko agenga Kiliziya Gatolika, no ku nshingano dufite zo kwita ku bakristu dushinzwe. Icya mbere, twafashe icyemezo cyo gutangiza paruwasi nshya ya Nyabirasi guhera kuri uyu munsi tariki ya 7 Ukwakira 2023. Iyi paruwasi nshya itangiye izaba igizwe n'icyahuze cyose ari santarari ya Nyabirasi, wongeyeho inama ya Nyabishungo n'iyakajyayo zari zisanzwe muri paruwasi ya Kivumu. Icya gatatu, izina rya paruwasi ari naryo rya Kiliziya ni paruwasi Mutagatifu Francisco w'Assisi, ikaba ifite icyicaro mu murenge wa Nyabirasi, akarere ka Rutsiro, intara y'Iburengerazuba. Icya kane,
umunsi wa paruwasi ya Nyabirasi uzajya wizihizwa buri mwaka ku itariki ya kane Ukwakira kwezi kwa karindwi kwa buri mwaka ku munsi Kiliziya ihimbaza Mutagatifu Francisco wa Assisi bikore ku Nyundo kwa karindwi Ukwakira 2023 anakreti mwumva neza mwepiskopi ya diosezi ya Nyundo. Mire umwepiskopi wacu ubu santarari ya Nyabirasi ni paruwasi. Ifite n'abasaseredoti bazayikorera mu butumwa umwepiskopi agiye kubabereka. Tumaze kwemeza gufungura paruwasi ya Nyabirasi Mutagatifu Francisco wa Assisi mu nama y'abajyanama ba Musenyeri yabaye ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa karindwi 2023 twageneye abasaseredoti babiri bazayikoreramo ubutumwa. Abapadiri rero ndagira ngo bigire hino tubabereke. Padiri mukuru wa paruwasi ya Nyabirasi yitwa Padiri Hitimana Noweri n'uyu uri bumoso bwanjye. Umupadiri maze igihe mu busaseridote amaze imyaka 12 yari amaze iminsi mu butumwa mu masomo I Paris mu Bufaransa akaba ariwe twagenewe rero kuba padiri mukuru y'i paruwasi ya Nyabirasi. Padiri uzamwungiriza n'uyuri uburyo bwanjye ni Padiri Bibarabezo Jean Bosco. Namaze imyaka 4 mu busaseridoti irasanzwe ari mu butumwa muri paruwasi ya Gakeri, ubu rero akaba ari uzaba yungirije Padiri mukuru muri paruwasi ya Nyabirasi. Episkopi wacu warakoze padiri mukuru nk'uko nabivuze agiye gupfukama imbere ya ritari atangarize ukwemera kwe imbere y'abasaseridoti ndetse n'abakristu aze kubisinyira kandi byakirwe n'umwepiskopi ni nako biragenda kandi mu kubatangariza namara kubatangariza no kuzakora ubutumwa nk'uko kirizi bigena nabyo araza kubisinyira ndetse byakirwe n'umwepiskopi nabyo tubikurikirane twitonze. Imana Noheri biranye kwemera kutajegajega ndemera kandi ndamya ibikubiye byose mu ndanga kwemera ari byo nemera Imana imwe Data ushobora byose wari mu ijuru n'isi iboneka n'ibitaboneka nemera na Nyagasani umwe Yesu Kristu umwana w'ikinege w'Imana mbere ya byose Imana Data yari isanzwe imubyaye ni Imana ikomoka ku Mana n'urumuri rukomoka ku rumuri ni Imana nyakuri ikomoka ku Mana nyakuri yarabyawe ntiyaremwe asangiye kamere na se niwe byose bikesha kubaho. Icyatumye amanuka mu ijuru ni twebwe abantu no kugira ngo dukire. Yasamwe kubwari umutagatifu abyarwa na Bikira Mariya nuko aba umuntu yabambwe ku musaraba aritwa agirira ku ngoma ya Ponsiyo Pilato
Noya Nuko kumunsi wa gatatu arazuka nkuko byari byaranditswe maze azamuka ajya mu ijuru yicaye iburyo bw'Imana Data kandi azagaruka ikuzo gucira urubanza abazima n'abapfuye ingoma izahora witeka nemera na Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo uturuka ku Mana Data na Mwana arasengwa arasingizwa hamwe na Data na Mwana niwe wabwirije abahanuzi ibyo bavuze nemera na Kiliziya imwe ntagatifu gaturika kandi ishingiye ku ntumwa ndahamya ko batisima ari imwe ikiza abantu ibyaha kandi ntegereje isuka ry'abapfuye n'ubugingo bwo mu gihe kizaza amina mu kwemera kutajegajega nemera ibikubiye byose mu ijambo ry'Imana dusanga mu byanditswe bitagatifu no mu ruhererekane rwa Kiliziya n'amahame yose Kiliziya itubwiriza kwemera kuko byaheshwe n'Imana kandi bikaba bigomba kwemerwa nemera ku buryo butajegajega ibyo Kiliziya yigisha byose birebana n'ukwemera n'umuti wa Gikristu buri kimwe ukwacyo cyangwa byose hamwe nemera inyigisho papa n'urugaga rw'abepiskopi batanga igihe bakoresha ububasha bahawe ibyo bigirana ubushake bw'umutima ukumvira n'ukwemera bikorewe Nyabirasi tariki ya 7/10/2023 Hitimana Noheli padiri mukuru wa paruwasi ya Nyabirasi izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina fashijwe n'Imana Data n'umubyeyi wa twese nkurikije imigenzo myiza ya Yesu Kristu umusasaridoti mukuru muri cyo na Roho Mutagatifu ngewe padiri Hitimana Noheli maze kubona urwandiko runshyira ku buyobozi bwa paruwasi ya Nyabirasi imbere y'umwepiskopi abasasaridoti dusangiye ibanga n'imbaga y'abayoboke ba Kristu nemeye kuzatunganya umurimo w'ubuyobozi bwa paruwasi ya Nyabirasi n'umutima wanjye n'imbaraga zanjye zose zigisha ijambo ry'Imana nshize amanga kugira ngo abantu bamenye inkuru nziza ya Yesu Kristu umushumba mwiza nihatira k'umubyeyi wa bose cyane cyane abakene abapfakazi impfubyi n'ababaye bose zihatira kungabana n'Imana n'abantu ubwabo fashijwe n'umwami wacu Yesu Kristu Roho Mutagatifu azamurikire mu murimo wanjye umubyeyi Bikira Mariya amuri iruhande Bibiliya ntagatifu ndamburiye ikiganza n'ikimenyetso kigaragaza ko ibyo mvugiye mu ruhame byiyemeje bikorewe Inyabirasi ku itariki ya 7/10/2023 Padiri Hitimana Noheli Padiri mukuru wa paruwase ya Nyabirasi nyuma y'ibimaze kuba padiri mukuru mwamubonye kandi n'indahiro bamaze gukora mwazumvise ndagira ngo umwepiskopi amugezeho bimwe mu by'ingenzi biranga paruwasi harimo imfunguzo nk'ikimenyetso ko ari ushinzwe
ibikorwa by'ubuyoboke byose bizabera muri Kiliziya ni imfunguzo za Kiliziya ndetse akaza no guhabwa kashe ya paruwasi kubera ko ibyemezo azajya afata hamwe na padiri bagiye gukora ubutumwa muri paruwasi ndetse na komite za paruwasi agomba kubishyiraho umukono kandi akagiraho abibika nabyo rero reka tubikurikirane muri aka kanya zifunguzo za Kiliziya zirimo imfunguzo zinyuranye cyane cyane urufunguzo rw'imiryango ya Kiliziya kugira ngo ikingure abakristo Kiliziya kugira ngo baze gusenga ariko cyane cyane baze gusengera sakramenti itagatifu ntihazagire rero ubwo abakristo baza bagasanga Kiliziya ikinze kandi baje gusanga Imana ko iyo bimengo yabikubwiye kandi ibyemezo byose bizafatwa mu buyobozi bw'iyi paruwasi nabo muzajya mukorana nabo baba nzego zunyuranye zirimo n'iza leta n'iz'abikorera n'abandi bose ibyemezo byose muzafata kugira ngo bigire agaciro nuko bizabifite kashe ya paruwasi ya Nyabirasi kashe rero ikaba ari ngika nayo mukajya gukoresha mu bihe gikwiye kandi cyabigenewe Paruwasi itangiye ifite byinshi ikeneye ntabwo byose twabirondora ari nibyo tuzagenda tubaha buhoro uko iminsi izagenda ikurikirana ariko hari ibyo twabageneye uyu munsi by'ibanze bafasha gutura igitambo cy'Ukaristiya harimo zakarise zabugenewe ushatse wazifungura ukazerekana Padiri Mutoya nawe afite karise nawe na Padiri Mukuru akagiriye ibi ni iby'ibanze bihagarariye n'ibindi bimenyetso binyuranye n'ibindi bikoresho bazahabwa buhoro buhoro kugira ngo iyi paruwasi irangize neza inshingano zayo tukaba